Turabasuhuza bene data mugira amahoro mu izina rya Yesu Kristo. Rero Imana yemeye kuko tubana hano ishimwe kandi ihimbazwe. Ni umwanya mwiza wo kuganira ijambo ry'Imana. Ni umwanya ngira ngo twese dusengere imitima yacu kugira ngo tugire kwizera twumve ijambo ryayo. Ko Imana iri kumwe natwe nkuko ibisezeranya, kuko igihe cyose tuba turi hano duteranijwe n'ijambo ryayo ibiri kumwe natwe. Kandi rero ndabizi neza ko kwiza imitima yacu kamenya n'inzara yacu yateguye ibyo kurya by'umwuka biza gufasha ubugingo bwacu. Rero ndagira ngo tuganire ijambo ry'Imana hejuru y'umusaraba. Ijambo ry'Imana ry'umusaraba ni iry'agaciro cyane. Umwami Yesu yaducunguriye ku musaraba, kandi inkuru y'umusaraba nibwo butumwa bwiza. Iyo umuntu yumvise ubutumwa bwiza nibwo ahura n'imbaraga z'Imana zimukiza. Niho habamo imbaraga z'Imana, nkuko Pawulo yabivuze aravuga ngo ijambo ry'umusaraba kubarimbukana ubupfu, ariko ngo kuri twebwe n'imbaraga y'Imana ihesha uwizera wese gukizwa. Reka tubisome mu ijambo ry'Imana Abakorinto ba mbere igice cya mbere ku murongo wa 18. Reka dusome mu izina rya Yesu. Ijambo ry'umusaraba kubarimbuka ni ubupfu, ariko kuri twebwe abakizwa n'imbaraga y'Imana. Kuko ibyanditswe bivuga ngo nzarimbura ubwenge bw'abanyabwenge n'ubuhanga bw'abahanga nzabuhindura ubusa. Kuri 21 nk'uko ubwo ubwenge bw'Imana bwategetse ko abisi badaheshwa kumenya Imana n'ubwenge bw'isi, Imana yishimiye gukirisha abizera ubupfu bw'ibibwirizwa. Dore Abayuda basaba ibimenyetso, naho Abagiriki nabo bagashaka ubwenge. Ariko twebwe tubabwiriza Kristo, ibya Kristo wabambwe. Uwo ku Bayuda ni kigusha, ku banyamahanga ni ubupfu, ariko kubahamagawe b'Abayuda n'Abagiriki ni Kristo, ari we imbaraga z'Imana kandi ni ubwenge bwayo. Imana ishimwe cyane, Imana ihabwe icyubahiro. Uyu mwanya mwiza nk'uko tubivuze mu by'ukuri, kandi Imana yatugiriye neza tumwe bwiza nk'uko tubwumva. Buvuga iby'umusaraba, buvuga ibya Kristo, buvuga yuko Kristo yapfuye afiriye ibyaha by'abari mu isi, nyuma y'iminsi itatu akazuka akaba muzima. Ibyo iyo umuntu abyizeye arakizwa, kandi yakijwe nabwo kubera kuko yumvise inkuru y'urupfu rwa Kristo ku bwacu no kuzuka kwa Kristo ku bwacu. Ibyo iyo umuntu agira ubuntu akabyumva akabitekerezaho akabyakira mu mutima we, agahishurirwa ahita abona uburyo bwo guhishurirwa Kristo, akabona ubugingo buhoraho. Rero iri jambo nta kindi gikiza, nta kindi, nta handi imbaraga zo gukiza ziba mu musaraba. Kuko niyo nzira Imana yaciye kugira ngo abantu bakizwe ku bwa ibyaha byabo babikizwe ku bwa Kristo. Kubera ko nta yindi nzira ihari, Imana yahisemo Kristo ngo ahinduke icyaha, yikorere ibyaha, abifire, hanyuma azuke, abamwizera bahabwe ubugingo buhoraho. Yohana nawe yarabivuze mu butumwa bwiza, aravuga ngo Imana yakunze abari mu isi cyane ngo bituma itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Rero kwizera Yesu Kristo nuko umuntu aba yumvise ijambo ry'umusaraba. Pawulo hano rero tugaruka kuri aya magambo twasomye, Pawulo arabisobanura neza, asobanura imyumvire y'abantu ukuntu igenda itandukana kubijanye n'umusaraba, bigatuma gukizwa gushoboka cyangwa ntigushoboke. Iyo umuntu yumvise ijambo ry'umusaraba rishobora kumubera ikigusha cyangwa rishobora kumubera ubupfu cyangwa rishobora kumubera ikibazo cyangwa rishobora kumubera imbaraga zituma yegera Imana. Kuko Umwami Yesu yari ari ku isi agaragara nk'umuntu bisanzwe ndetse w'umunyantege nkeya, avuga iby'ubwami bw'Imana, akora imirimo y'Imana, ariko abantu bakamwitegereza bamwe baramwitegerezaga kuva mu bwana bwiwe,
baramwitegereza bamwe bakagirwa ubuntu bakamumenya bati uyu ni wa wundi ni wa wundi ni wa wundi uvugwa mu byahano bati ni wa wundi Mose yavuze bati ni Mesiya abandi bakagira ikibazo cyo kumumenya guhuza ubukiza bwiwe kuba Mesiya kwe n'urupfu rwe bikaba ikibazo kuko umusaraba iyo utawumvise neza biragora kugira ngo usobanukirwe ushiwishwirwe Yesu wariwe kuko ku musaraba niho umuntu ajya hishwirwa Yesu kuko mu musaraba nimwo haba imbaraga z'Imana ziheshu wizera wese gukizwa Imana yahisemo kugira ngo imbaraga zayo zikiza izishire ku musaraba niyo mpamvu buriya iyo umuntu ya atumva neza amagambo y'umusaraba ashobora gukizwa kugira ngo yakijijwe ariko ubundi atagezeyo neza ngo ahishwirwe Kristo anga Paulo aravuga ngo ijambo ry'umusaraba kubarimbuka n'ubupfu ariko kuri twebwe abakizwa n'imbaraga z'Imana. Muri make abantu ni babiri, imyumvire ni ibiri. Hari bamwe ijambo ry'umusaraba ribabera ubupfu, hari abandi ijambo ry'umusaraba ribabera imbaraga z'Imana. Abambere ijambo ry'umusaraba ribera ubupfu ni bariya barimbuka. Kubarimbuka ijambo ry'umusaraba ni ubupfu. Kubera iki ijambo ry'umusaraba riba ubupfu ku bantu muri rusange kumva Yesu ukumva gukiza kwe kandi ubona ari ku musaraba agomba gupfa agomba kurengana akiswa ndetse akiswa urupfu rubi rwo ku musaraba warangiza ukabihuza nuko akiza bikakuyobera ukibaza ukavuga ngo se ubundi umuntu yoba ananiwe kwikiza umuntu yaba ashoboye gupfa bene urupfu kandi muri we ari we witwa ko ari we mukiza kuko abayisiraheli bari bafite isezerano basanganywe isezerano rivuga ngo Mesiya azaza mu buhanuzi turabisangamo henshi havuga yuko hariho umukiza uzaza gukura abanyisiraheli mu bubata gucungura isi yose kandi akazabera isi yose umugisha akazayikiza ububata akazayihuza n'Imana kagaragaza Imana abantu bakamenya Imana iyariyo noneho rero barangiza bakareba Yesu bakabona agiye ku musaraba barasitara bakavuga bate umukiza gute guhuza ico kintu cyo kuvuga ngo umuntu niwe mukiza kandi arimo arapfa ku musaraba aradukirisha umusaraba we gute ibyo bikaba tibyumvikane mu matwi yabo tibyumvikane mu bwenge bwabo bakabihakana bakavuga bati birashoboka kuko ibi bintu ntacyo bimaze ni nonsense ariko hasi yaje kubisobanura cyane ibi ngibi ngo byahanuwe n'umuhanuzi Yesaya byarahanuwe usomye mu buhanuzi urabisanga Yesaya 29 ku murongo wa 14 haravuga ngo yari yaravuze ngo Imana yari yaravuze ngo izarimbura ubwenge bw'abanyabwenge n'ubuhanga bw'abahanga izabuhindura ubusa uko ni ko Imana yahisemo kugira ngo abantu boye kumenya Imana babinyujije bakoresheje ubwenge bwabo cyangwa se bwo kumenya Imana mu buryo bw'ubwenge bwabo Imana ikakoresha ibintu bitumvikana mu matwi y'abantu kuvuga ngo umukiza acunguza abantu urupfu ubundi umukiza iyo bavuze umukiza ni umuntu uzana imbaraga umutabazi umuntu ucungura abandi ni umuntu w'umunyembaraga ufata umwanzi wari ubamereye nabi akamufata akamurusha imbaraga akamumetriza agafata abo bose babicaga nabi bari bafashe nabi akabakubita akabirukana akanesha ariko ku musaraba abayuda baritegerezaga bakabona Yesu bakareba bakavuga bati ageze naho none hafa ku musaraba niba bari bamutegereje mu guko Mesiya ari umunyembaraga bakabona none habaye umunyantege nke umuntu ubaye metrize akababazwa kuriya akajanwa akagera ku musaraba uyu gute abaye kandi umukiza bikababera igisitaza Imana ishimwe cyane haleluya niyo mpamvu hano mu magambo twasomye hepfo havuga ngo abayuda ngo bashaka ibimenyetso kuri Yesu barashaka ko bagaragariza ibimenyetso byerekana bipruva kuko koko Kristo ari umunyembaraga abasha kubacungura ibimenyetso rero babitegereje muri iyo myumvire bakavuga bati hoya tabyo kuko ageze mu mwanya wo gupfa sibyo ntabwo byumvikana ahubwo
aho kumwita umukiza aho kumwita umukiza n'umuntu n'ubupfu bira bintu n'ubupfu ntibyumvikana kubagiriki ngo bo bashaka ubwenge bashaka ngo basobanurire bumve mu magambo yo kumva mu magambo yo kumvisa ubwenge bwasobanukirwe kuko Kristo koko afite ubushobozi bwo kubakiza bwo kubakura mu byaha no kubakura mu ngo ya Satani icyo Kristo yagombye gukora niki yagombye gukuraho abantu urubanza rw'iteka yagombye gukuraho abantu ibyaha n'imbaraga zabyo bakababarirwa kandi bagahabwa umutima mushya bagahabwa imbaraga zo kureka ibyaha bakaba abantu batunganiye Imana na bya bitambo batambaga buri gihe bumvaga conscience yabo iba iba imitima yabo ibashinja kubyaha bagahora batamba ibitambo kubera imitima yabo ibacira urubanza bakumva icyo kintu kivuyeho kubera umukiza Yesu uwo murimo yagombye kuwukora agatandukanya abantu n'ivya bakagira amahoro ku Mana bakumva imbere y'Imana baratinyuka noneho umwami Yesu aza ari umuntu abaho avuga ubwami bw'Imana aragendagenda ararangije kugendagenda akora ibitangaza n'imenyetso agera ku munota wa nyuma arapfa baramufata baramurenganya baramujana bamugeza ku musaraba arapfa uwo mwanya ku musaraba bazatubwira ibyabaye ku musaraba niho umuntu aza yumva umusaraba neza ijambo ry'umusaraba ukaryumva ukarisobanukirwa iyo somye neza mu butumwa bwiza muri Luka cyangwa muri Matayo no muri Yohana no muri Mariko urabisoma neza ukumva ibyabaye ku musaraba ugasobanukirwa ku musaraba icyarico ngo bageze ku musaraba bamaze kumubamba abasirikare bamubambaga ngo bafata umwenda we batangira kugira gute kushaka kugira ngo barebe umuntu bawufindira barebe umuntu wawujyana bakora ubufindo barangije umwe arawegukana abantu bose ngo baraza barashungera ndetse n'abakuru baraza barashungera ngo bakavuga ngo niba uri Kristo koko waratumwe n'Imana uri Kristo wera watumwe n'Imana uri umukiza w'abari mwisi ikize nushobora kwikiza natwe turakwemera none uzaba ubaye umukiza ndetse naca gisambo cyari ubumoso bwe kimbwe kuko yari hagati y'ibisambo bibiri navyo byarimo bizira ibyaha byabyo byari ku musaraba umwe ngo nawe iryo jambo ngo ryaramwihishe umwami Yesu ntiyamusobanukiwe yagize ngo n'umuntu nk'abandi yaragifite imyumvire kuri Yesu itasobanutse neza kuko myumvire gusobanukirwa Yesu neza n'ukurebera mu musaraba noneho nawe ngo ageraho asa nk'aho bimuyobera abaza ati ariko turi Kristo si wowe wakijije abantu wakwikijije natwe ukadukiza Imana ishimwe cyane Yesu mu by'ukuri ntiyashoboraga kwikiza ariko ntiyashoboraga kwikiza mu myumvire y'abari si uko yarabuze imbaraga zo kwikiza ariko ntibyari yari akwiriye kwikiza kuko iyo aramukayikijije ntiyari gushobora kudukiza yari afite intego yari afite n'urukundo n'ibyishimo no kwishimira kudukiza akadukirisha imibabaro ye akadukirisha umusaraba akadukirisha urupfu rwe akadukirisha kumera amaraso ye akadukirisha gushenjagurwa k'umubiri we akadukirisha iyo mibabaro ye yose ibyo nibyo yarimo ahanirwa ntabwo yari gushobora kwikiza urukundo rwe kuri twe ntirwari gutuma abasha ushobora kwikiza nubwo yashobora kwikiza abantu rero baribazaga mu bwenge bwabo bakavuga ngo niba ari umukiza kwana niwe kwikiza yakwikijije natwe tukabona kumwemera abantu ngo niko bamushungeraga ndetse na cya gisambo kimushungeraga ityo ikize natwe twikize kubera kuko ntibumvaga umusaraba icyarico ariko ndashima Imana kuko umwe muri biriya bisambo igisambo kimwe cyari buryo bwe ngo we yarasobanukiwe aravuga ati nyamara uyu muntu ntacyafite twebwe turazira ibyaha byacu twakoze ibyaha biradufata urubanza ruradutsinda badushira ku musaraba ariko uyu nguyu we ntacyaha yakoze ariko ari ku musaraba aramuhindukira aramureba aramubwira ati uzanyibuke nuza mu bwami bwawe Yesu ngo aramubwira ati uyu munsi none ndabana nawe muri paradiso Mwani magambo ni ukuvuga ngo iyo umuntu yasobanukiwe Yesu kuko ari umukiza w'abari mwisi ukamuhishuri ukavuga ngo uyu niwe mukiza w'abari mwisi uyu niwe wafiriye abari mwisi aya maraso ye arimo arameneka ku bwanje izi ngoni arimo kubitwa ni ku bwanje uku kurengana ni ku bwanje n'ukugira ngo ankureho ibya n'ibyaha byanje yazira we ntacyafite imbaraga z'umusaraba
imbaraga z'urupfu rwa Kristo ziraza zikagera mu mutima wawe mu buryo bw'ubuntu bw'Imana bigakora kaguhishurira amaso ugahikinguka ukamubona ukabona Kristo ukabona icyo yagukoreye ugasimana ku rukundo rwe umutima wawe ukamwemera umaze kumwemera umutima wawe umaze kumwemera no kumwakira utuyu ni umucunguzi wanje uyu ni umwami wanje uyu ni we wamfiriye nanje urabyumva nanje ndamwakiriye nzamwemera nzamwumvira nzamukorera izo nizo mbaraga ijambo ry'Imana rivuga ngo umusaraba ngo ni imbaraga y'Imana ku bantu bakizwa umuntu wo gukizwa umuntu uramusakizwa umuntu wagira ubuntu bwo gukizwa wafashijwe n'Imana umutima ugasobanukirwa Kristo azarebera mu musaraba akavuga ngo umusaraba ni imbaraga y'Imana buriya Imana yahisemo kugira ngo kugira neza kwayo kose imbabazi zayo zose ubuntu bwayo bwose ibushire mu musaraba umuntu yumva umusaraba abone gusingirwa n'imbaraga z'Imana imbaraga z'Imana zibone gukorera muri we zineshe icyaha muri we zineshe ibyo akunda zineshe kamere ye zimukure mu bubata bw'umwanzi zimukure mu rukundo rw'isi avuka ubwa kabiri mu Mana kubera umusaraba umusaraba rero ni ikintu cy'agaciro cyane ni muremure ntawabona uko uvuga abantu bagiye bagira experience y'umusaraba bamwe bajya bavuga ngo umusaraba niyo bendera yacu umusaraba niyo gwirato rwacu umusaraba ni nibyo byiringiro byacu umusaraba niho dukura guhura n'Imana umusaraba niho imbabazi zacu ziva umusaraba niho umuririmbyi yaravuze ngo niho hafi soko y'amazi y'ubugingo ngo mzampagera ngo nkanywa ngahaga ngashira inyota y'ibyisi kubera umusaraba niyo mpamvu rero buriya iyo umuntu atumva iby'umusaraba iyo umuntu yahunze iby'umusaraba iyo umutima w'umuntu wirengagije iby'umusaraba ashobora gufata ubutumwa bwiza akabufata mu magambo akabufatira hejuru akafata ubutumwa bwiza butagira umusaraba kandi ubuzima bwa Kristo butarimo umusaraba burananirwa niyo mpamvu buriya abakristo buriya bafite umusaraba igihe Pawulo avuga ngo sinje ngo ni Kristo uriho buriya yavugiraga mu musaraba igihe umwana w'umuntu avuga ngo sinkora ibyo nshaka kora ibyo Kristo ashaka uburi mu mbaraga z'umusaraba ariko igihe uti wirengagiza umusaraba ukakorera icyubahiro cyawe ugakorera ubushake bwawe ugakora ibyo ukunda wirengagije ibyo Kristo akunda icyo gihe ntabwo uri mu mbaraga z'umusaraba niyo mpamvu Pawulo bamwe abizera bamwe yabitaga ngo bariya ngo nabanzi b'umusaraba kuko uko Imana yabo ninda icyo bakorera ni inda yabo bakorera ibyubahiro byabo amaherezo yabo ni ukurimbuka kwiteka ariko abafite umusaraba wa Kristo iherezo ryabo bari mu nzira ifunganye bikoreye umusaraba bakurikiye Kristo intambwe ku yindi baramukunda kandi nawe arabarengera iminsi yose kuzageza ku munsi wo kuboneka rero ntabwo ubugingo buba muri doctrine yo kumva cyangwa gusobanukirwa ibindi cyangwa kwiyumvisa ushobora no kubyumva mu magambo ukumva inkuru za Yesu ukumva ubutumwa bwiza ukabwemera ariko mu by'ukuri nture ku mutima wawe ngo imbaraga z'umusaraba zikwinjiremo tusobanukirwe neza ijambo ry'umusaraba kuko hari ubutumwa bwiza butagira umusaraba hari Pawulo yitegereje abakristo b'i Galatia arababwira ngo ninde w'abarozi ninde wabagwiye ubundi butumwa mwabwiye ubundi Yesu cyangwa mwabwiye ubundi butumwa butari ubw'umusaraba mwatangije n'umwuka none mutagiye kurangiza n'umubiri mugiye kurangiza na kamere ntabwo byumvikana nyamara imbaraga zatumye mureka ibyaha zatumye mwakira umwuka wera ni imbaraga z'umusaraba ni ubuntu bw'Imana ntabwo ari imbaraga zawe ntabwo ari kindi niko witegereje Kristo ukamwizeye nuko twizeye Kristo mu rupfu rwe no mu kuzuka kwe imbaraga z'ubugingo bwe zikora umurimo we mu mitima yacu ndashima Imana rero iduhaye ubu buryo bwo kugira ngo turusheho kumva bene data imibereho yacu ya buri munsi umusaraba uragaragara iyo tugenda iyo tuvuga iyo dukora iyo twirirwa naho turi twenyine na nijoro na kumanywa imbaraga z'umusaraba ziragaragara tuwugendana umusaraba kenshi ni ukugira ngo ugende ugukura ku bya kamere ukwereka ubushake bw'Imana kugira ngo wumvire Imana imbaraga z'umusaraba zigenda zikubita ubushake bwawe n'ibindi byose byikakaza bya kamere kugira ngo uce bugufi wumvire Imana bitari ukuvuga ngo ni uguhatwa n'ibindi ariko umusaraba uzukwereka urukundo rw'Imana warangiza gusobanura urukundo rw'Imana ukongera ukagaruka ukavuga ati nyamara ubushake bw'Imana buraruta ubushake bwanjye ibyo byose iyo utegereye umusaraba ntujye upfa muri kamere
kamera igikomeza gukora abantu ubwo wowe umunyedini ukagera aho ubu umunyedini ku nzego zose zishoboka ariko udafite imbaraga z'umusaraba udafite ijambo ry'umusaraba utarageze ku musaraba ntukura mu mwuka ukomeza uri umunyedini bisanzwe kabandi bose ariko mu mutima wawe ugifite kamere yose ugitegekwa tibishoboka kuko burya umwuka w'Imana zayobora abikoreye musaraba hari abantu bajya bumva umusaraba kundi bakafata wenda kuko ibigeragezo dufite gufusha kurwara gukena kurengana kugira gute bakabyita umusaraba birashoboka ko mu buryo n'ubundi wenda ari umusaraba ariko umusaraba nyawo wikoreye abizera abizera Kristo aba Kristo nyakuri niwe wikoreye umusaraba abandi bose batamwizera tibo bavuga umusaraba kuri bo umusaraba n'ubupfu ntabwo ari bazima mu yandi magambo ni ukuvuga ngo umusaraba uvugwa mu bizera gusa ntabwo ibigeragezo duhura nabyo ntabwo ari umusaraba ibyo duhura nabyo si umusaraba ahubwo umusaraba ni ibijyanye n'ibyica ubushake bwanje muri nje ngapfa intu kigenda kigwanya ubushake bwanje muri nje kigenda kigaragaza kuko Kristo ari we Kristo ari we kigenda cica kubaho kwanje kigenda cica icyanje kivuka muri nje kinyuranye n'ubushake bw'Imana kigenda cica icyo ngicyo nico kitwa umusaraba kubagiriki ni ubupfu ariko kuri twebwe ni imbaraga y'Imana Imana ishimwe cyane mayandi magambo tujya twitegereza umusaraba tujya twitegereza Yesu tujya tureba karengane ke tujya tureba urupfu yapfuye tujya tureba umubiri we washinjaguwe tujya tureba amaraso yamenetse ku bwacu tukasobanukirwa imbaraga z'Imana zadukuye mu byaha tukasobanukirwa kuko Imana yarimo ihana icyaha mu bugingo bwanje mu mutima wanje yarimo yishura ideni yarimo irangiza imbaraga z'icyaha muri nje muri Kristo Yesu iravuga ngo Yesu abihanirwe ibone uko inkizo kuko nta yindi nzira nta bundi buryo ubwenge bw'Imana nubwo uko niko Imana igikiza uko niko Imana igibigenza igikiza umuntu ikoresheje ubwenge bwayo kuko twabivuze kare ngo Imana ubwenge bwayo bunyuranye n'ubwenge bwacu igikoresha iby'intege nkeya kugira ngo abanyabwenge babe confondi bakorwe n'isoni igikoresha ibyabaswa kugira ngo abanyabwenge batagira ngo none batagira ico birata kuko imbere y'Imana ijambo ry'Imana ubuhanuzi bwaravugaga ngo niba hari ufite nico yirata yirata Imana niba hari ufite nico yirata yirate Kristo kubera ko Imana iyicisha mu nzira isobanu ituruka mu bwenge abadafite ubwenge bwinshi ntibyari kubasiga iyi ituruka mu bafite imbaraga n'abakomeye abanyantege nkeya ntibari gusobanukirwa ariko yaturutse mu bitumvikana ihitamo ngo tuzokirizwe mu rupfu wa Yesu tuzokirizwe ibyaha mu rupfu wa Yesu tuzokirizwe ibyaha ku musaraba wa Yesu tuzonesha icyaha ku bwa Yesu mu rupfu rwe niyo mpamvu Yesu yatubwiye ngo bene data ngiye kugenda ariko dore ubwo bwa nyuma ngiye kugenda muze mufata igihe cyose muzamuterana muze mufata umugati mufate na divayi mumanyagure umugati musangire mufate na divayi muyisangire kubera ko uyu mugati ni umubiri wanje washenjaguwe kubwanyu mufate na divayi iyi divayi ni amaraso yanje yamenetse kubwanyu kugira ngo mubabarigwe ibyaha byanyu ni mu mubiri wanje niho turekonesa igitambo kizima kidukuraho ibyaha ni muri Kristo ni mu mubiri we ni mu rupfu rwe ni mu maraso ye naho niho tuzatubonera urukundo rw'Imana n'imbaraga z'Imana umusaraba ugasobanuka tugasobanuka ibyo by'umusaraba iryo jambo rero iyo utumva Yesu wabambwe ushobora gukurikira Yesu utanga imigati wakurikira Yesu utanga imigisha kandi arayitanga nayo wakurikira Yesu kugira ngo ubone kugira ngo ukomere kugira ngo uvugwe ukitwaza izina rye ugakomera ukitwaza ibitangaza n'impano yaguhaye ukavugwa ukitwaza uko yamamaye uti nuko ukitwaza impano yaguhaye n'amajwi yaguhaye ukagurisha ukagera ku bintu bikomeye ibyo ni ibihembo byawe ariko ubundi ijambo ry'umusaraba
umwanditsi umunyabwenge yabwiye mugenzi we aramubwira ati niba Yesu yaranze ko abantu bamukurikira kubera imitsima yakunda gute ko abantu bakoresha izina rye kugira ngo babone indamu y'isi ibi ni ubwenge bw'isi ubwenge bw'isi ntaho buhuriye n'ubwenge bw'ijuru ubwenge bw'ijuru buba mu musaraba buza bukubwira ngo wowe pfa Kristo abeho cya bugufi Kristo azamuke reka kuboneka Kristo ari buboneka icyubahiro ni cya Kristo erekana Kristo wewe nushaka ukomere ni ahandi ntubonerwa mu bugingo abantu bakwemere barakwemera ariko ntabwo ubaho ubugingo ntacyo ufite ntacyo kirimo wowe cyobasha gufasha umwana w'umuntu nicyo gituma rero bene data Pawulo yaravuze ngo ndababwira Kristo wabambwe ngo kugira ngo umusaraba we udahinduka ubusa sinojana ubwenge bwo kubatsinda mu magambo ngo mbabwire mbakonvenke mbasobanurire nk'uko umuntu asobanura siyanse ugasobanurira umuntu ukademontra ukerekana ko ibintu niko bimeze ukabisobanura bikagira umucyo bigasobanuka oya ubutumwa bwiza soko buteye ubutumwa bwiza busobanura zangenda mvuga Kristo nkavuga Kristo wabambwe nkavuga ko yafiriye ibyaha byacu nkabivugana imbaraga z'umwuka simbivugana ubwenge bwanje ntabwo nzanye langaje amagambo yo gutsinda abantu ahubwo nazanye amagambo yo kugira ngo abantu barusheho abantu bo kwiringira imbaraga zabo no gusoba bo gufata Yesu ngo bamufatire mu bwenge bwabo ahubwo bamufatire mu mbaraga z'umwuka ibyo ngo yabivuze kugira ngo adahindure ubusa umusaraba wa Kristo iyo ubwirize ibya Kristo ugaragaza gukomera kwawe cyangwa se ugaragaza ubwenge bwawe cyangwa se ubikoresheje gukomera kwawe n'ubwenge bwawe ubu uri muhindura umusaraba wa Kristo ubusa ni nkaho ubwiye abantu ngo agakiza ndikari mu musaraba wa Kristo ahubwo agakiza kari mu byo ubasha kumvikanisha cyangwa se ibyo ubasha gukora mu mirimo yawe bene data ndagira ngo muri iki gihe cya none hariho amajwi menshi hariho uburyo bwinshi mujya mubona nanjye simbarusha kureba twese turakurikira tura abakristo ndabwira cyane abakristo ariko bene data hariho ukuri kuba mu ijambo ry'umusaraba niyo mpamvu rero aya magambo azagaruka akavuga ngo mu musaraba ijambo ry'umusaraba Imana ishimwe cyane ijambo ry'umusaraba ubutyoza n'ibindi no kumvikanisha ibintu no kumenya kubwiriza n'ibindi si byo bibonerwa mu bugingo gukomera no kugaragaza imirimo n'ibindi si byo biza n'ubugingo ubugingo bubonerwa mu cyo Kristo yakoze ntabwo bibonerwa mu cyo wokora cyangwa icyo wokumvikanisha cyangwa uburyo wabigenza imyumvire y'abantu na za doctrine zihari nyinshi zitandukanye zirimo ubugingo ikirimo ubugingo ni muri Kristo mu rupfu rwe no mu musaraba we Imana ibahe umugisha